Gukorana umurava umurimo twasigiwe n'intumwa, tukaba natwe tugiye kuguha tukuramburiraho ibiganza. Urashaka kuzawukora kugeza gupfa ubifashijwemo n'ingabire za Roho Mutagatifu? Ndabishaka. Orate in veritate, ntivuguruzwa Imana, ntivuguruzwa, ntivuguruzwa i Roma, ntibavuguruzwa, ntivuguruzwa Baritazari, izuba ry'ahazaza. Icyo Imana yavuze icyuza igeno ryo icyuza. Imana ipanga imipango y'urukumbi ku mpera ikambika ikamba mu mbaga. Orate in veritate, musengere mukuri nyakuri rwose, nyir'ubutungane nyagutunga ibya mirenge by'ikirenga, nyaguhorana amata kuri imbibi isonga bidasanzwe, musangiza inkuru z'ubuhanga bigangwaho mugaragiye cyane igihe tuje atetse ijabiri Roma iraterana. Ivatikani ivanjiri isomo rwose, aterura ijambo ahimbaye byiza mu ijwi rituje rirangurure ku isi hose. Itu wari umusaseridoti Baritazari w'ahazaza, watoye, watorewe gusenyera usengera umukumbura ejo wari umurongo wo kwemera, ntibatari na gato batarimo neza kandi batonde nk'abandi mu mpuhwe n'urukundo twiragiye inzira igana Isiyoni, batore kumwe Episkopi wa Diyosezi ya Kabgayi. Njye Papa Francisco, umwepiskopi n'umugaragu w'abagaragu b'Imana bose, nyuma yo gusaba gusezera kubw'izabukuru kwa twagutekerejeho nk'umukozi mu bakozi wakoze imirimo usabwa ubutarambirwa, twasanze ukwiye umwambaro wambara uberwe kuko urakwiye. Nyuma yo kubaza abanyakubazwa ku isi hose mu bushake n'ubwisanzure dukomora ku ntumwa, tukugize umwepiskopi wa Diyosezi ya Kabgayi, ndetse tuguha uburenganzira mu nzira zawe n'inshingano zigendanye n'uwo murimo. Wabonye izuba 67 Muhanga muri Diyosezi ya Kabgayi, akanzikira amasomo yo mu iseminari nto yitiriwe Mutagatifu, wakomeje asesekara i Rwagasabo kubw'urukundo n'impuhwe baranga ubwitonzi bwinshi, mufite ubuhanga budasanzwe mwa bose, iby'ikirenga bikugize icyuzuzo cyuzuye kizatugeza ku kwemera kuzuye. Uwari umubyeyi Padiri Baritazari uratowe, utoye nk'umubyeyi Musenyeri Baritazari nk'icyuzuzo cyuzuye kandi dushima, twiragiye inzira igana ubusitani bw'iteka. Ya nkuru si ibihuha rwose, ya nkuru yabaye mpamo hose, ya nkuru yabaye mpamo mu Nduga ya ruguru, abo mu Nduga ya ruguru, igihugu cyose, paruwasi na diyosezi yose, muzinduke mu nkoko rwose, mwateze ibisage n'amasunzu by'abadasaza, mwashanaritse bidasanzwe, muze twishimire uyu mugisha wa Nyagasani, twinikize igitaramo dutarama agati gaturika kandi kamere twabonye ingabire y'Imana nyiricyubahiro yatowe, batore kumwe Episkopi wa Diyosezi ya Kabgayi. Uyobowe n'umutima mutagatifu utagira inenge w'umuhire nyaguhirwa isugi Mariya, dushishikare budacogora gutoza ubushyo bwawe gukurikiza amabwiriza y'ivanjiri n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose mu kubaho kwawe kose. Uti nanjye nk'umusizi kajya ubwami diyosezi yacu ngusabiye kuyigira icyatwa, kuko ubu winjiye mu rwuri kandi nicyo abakristo n'abatwarane bifuza. Rwamamaza ivanjiri igihe n'imburagihe, ubishishikariza ubutarambirwa bitewe n'ishyaka ryo kujijura ubwo kandi data gutore kuyobora ubushyo bw'Imana. Urujye wibuka urugero rwa Yezu mwiza umenya intama ze nazo zikamenya, kandi ntazuyaze guhara ubugingo bwazitangira intama ze. Ab'Imana igushinze urabakunda urwa kibyeyi mubyeyi. Musenyeri Baritazari ahagurukana ishimwe ashime byimbitse ati: nyiricyubahiro mbonye intege, wakoze byinshi, uri imbanzamihigo, dufite aho twavuye, dufite amagi, ibisimba imbano bifite imbarutso, tubikesha umurava n'umuhate twazanye ku budatuza ni ukubafasha guharanira ubugingo butazi. Nanone kandi ngarure mu ikaramu kumva impamvu zombi mwe ba nyirimboni zombi, nk'uko igitabo kitagatifu cyatagatifujwe kibivuga mu ijambo ryose ritagatifu. Gita umwepiskopi ugaragiwe n'abasaseredoti be, mujye mubonamo Kristo ubwe nk'umwami n'umusaseredoti uhoraho muri uku kuboko guhoraho nyiricyubahiro yubahwe. Yatowe batore kumwe Episkopi wa Diyosezi ya Kabgayi. Yego, kandi mwibuke amagambo ya Kristo yabwiye intumwa ziti: ubumva ninjye bayumva, ubahinyuye ninjye bahinyuye, kandi umpinyuye abahinyuye iwantu. Ntugahinyuke, komera urongore ubushyo musho. Nyagasani tubabaririye Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana, Yohani Batista, Yosefu Petero na Pawulo, Andrea, Yohani Mariya Magadalena, Stefano, Inyasi wa Antiokiya, Yohani Mariya Vianney abatagatifu, Agnes Perpetua na Felista abatagatifu, Laurent, Atanazi, Bazile batagatifu, Agustin, Martin, Benedicto batagatifu, bazina bacu batagatifu, mudusabire. Gira ko wigize umuntu Nyagasani, gira ko wapfuye ukazuka Nyagasani udukize. Dore tukuretse umugaragu wawe.